ikintu kinshimishije nuko show ya Rusine yabaye successful. Alright. Ni ndamukanciye izina ryanjye nago rizagoragozwa. Kuko ni Ja. Ngambwira ijambo mu Rwanda yitangizwa na Ja. Uko yo Joriji. Jean-Pierre. Byose ni irinyarwanda. DJ Pius urumva nyine ubujya kuzimu bwe. Ubwo burebure cyane kuruta uburebure bwe. Ubwo twabonye ko twenyine turihagije. Wabibonye? Ibi rero bigiye guteza ikibazo. Kuko mani birababaje kuba naraye mu rugo mani nkaza guperforming. Nanyize bashaka kumbaza ubwoko bwa fone. Birahenze cyane kugira ngo ubone nka tuwaleti yo kwihagarika mu mujyi wa Kigali. So tukabugire na maleta ati mwasize wa makarita y'abantu bari mu gicyo kiciro. Bo inkuru nyine baje hano nago ndi buyisangize abatishyuye. Abaje hano babyishyuriye bayumvishije ariko ni inkuru ijyanye n'ubuzima bwe. Rwanda TV anga tukatiri kuri ka Kigali ni inkuru ya Rusine muri bwa ubushize uburyo ko bari bamoye notes by the way bari bamoye amafaranga bwo byuka cyagiye. Alright, so ini inkuru ya Rusine turi kumwe na Fali Merci avuye kuri stage. Yo bro, what's up yo? Fresh kiri gute ikimeze neza kiri eh ako kwa zangu bitye ipa bwo gatwa bwo kumanuka muri fresh nge nako nzi kurapa kintu nzi kurapa karoti gusa ni karoti uruzi kurapa karoti karoti nako nzi kuntu barapa nyene gutya bajye kuziteka mu muceri cyangwa mboga ya me ubushize turi kuba muri Seka live ari uburyo waruwambayemo urumva urabyuka eh warombaye gute inambaye umweru n'umukara turi mu tudomo tudomo no uyu munsi wagarutse wambaye umweru gusa. Ibi ni bya mari bira ni bya Nigeria nari nambaye. Kwambara Afrika ngiye mama. Kwambara Afrika. Zagira mu Rwanda vuba. Vuba. Iyo choki imeze nyama kuri gikondo. Eh jama. Iyi bayita engineer. Engineer. Bayita engineer. All right, so ni fali fali abenshi bakuzi nk'umuntu ufite itsinda rya Jeans Gay Comedy. So uyu munsi wari kuri stage ku nguru ya Rusine. So how see the stage? Wayibonye gute vibe yari imeze gute? Imeze neza. Sine kabisa ewa nange cyo namubwira cy'abantu bo araje hatwike nange ndamwize. So muri joke wateye hariya kuri wowe ni iki ari joke wateye mu hariya niki cyagusekeje muri wowe ngira ngo abanyarwanda kenshi cyane ngo nanubwo nzibo izo la kugira ngo nzibo wazi kuza freestyle ariko se mana abanyarwanda ntabwo bajya bandika barandika mana usanga baranditse ahubwo ikibazo no kuzikira ku murongo nta murongo tugira eh nawe Narumva barizgo. Eh nalu. Nde murongo ngendera mu murongo mba nabo. Fali ko wateje ko kuri papa wawe buriya ntaza kugurukana ko. Eh muziharabizi. Muze ni umujama wanje byata. Okay. Ushimishe muri bibi aka kanya turi muri ka Kigali ne. Ikintu kinshimishije nuko show ya Rusine yabaye successful. Alright. Ibi bintu kabisa ni ibintu by'uruganda urumva. Ndumva wishimye byata. Kubona abantu successful neza kuko nako twari twishyurwa ngo tumenye byagoye. Uba mwegerane bwo. Ariko urabizi ko byacamo. Ya chamo fatale kurutu. Boya mufate neza kurutu ngo bara muri premier league. Aha, mita museka. Ngoze kwibe. My brother Joshua. Joshua fitu ko. Yakanje nakara. Abashere tsiza. Eh? Abashere tsiza. Sha miraka bis. Ariko ibiciro byawe bizabiza. Ni original. Ya pirate. Ya pirate. Niko gushize kuri umunago. Joshua sa bro? Sa yabana fresh. Ese kumaze kugutse mwana? Ah narindi musanze. Ndi bwongere ngakora. Eh okay narivuka. Narindi musanze.
Musanze. Umaze. Ukubona niko nambaye na kintu cyahindutseho. Eh, erega kumbye. So, umukanya gatoya hano ku Mungura Rusine bimeze bitse uri kubibona gutse wowe. Ah, Mungura Rusine ni fresh ibintu turabyiteguye nubwo wenda ko bakarimo. Eh. No. Nubwo ko bakarimo ariko yebana ngiye kubyica. Gusa twishimye ku mubare w'abantu baje. Ubwa mbere mbonye Israeli mbonye aje gushyigikira umusinzi. Israeli mbonye arimo hari kandi. Eh, ngo arimo niko numvise. All right, so reka tugutegereze mu kanya tuvuga ukuntu ikintu uza kuza kuduka. Okay. Bimeze bite bro? Man ni fresh bya cyane. Aho gatuye aho ngaho. Eh, amen. Uri kumbona neza? Okay. Yawe meze fresh bro? Shame meze fresh musa. Any pause? Any pause sana kabisa. Oh, man, ko mbona mu vesti si. Ne no kuvuga ngo ubundi. Abantu bose bankurikirana barabizi. Vesti niko kantu kanje bune mfa mfite stage. Wow. Yeah. So look good bro. Thank you bro. God bless. Meze fresh na we stage ya refresh sana. So ariko bibanze kuri girlfriends wa Man, girlfriend, you know, kuvuga ngo ikintu twapfuye nuko nari nasinze gusa. Yego. Kandi like n'ubundi nta kintu nari yantwaye. Ngiye n'inzoga zanyuzanyoheje tu. Birangira? Birangira nyine musekuye. Ariko acuza no kumusekora nago byabaye ikibazo. Nashyize ndikurwana na family yabo yose. Sinzi giye papa yaziye, sinzi mama yaziye. Nashyize turi mu bipfunsi tu. No kukwemeza mu gitondo kuko nabasinze bibagirwa. Ntanubwo nibukaga yuko twarwanye na family ya girlfriend wanjye. Cho. Wow. Uko byagenze. So uri umunyarwenya ariko mu nkuru ya Rusine uyu munsi uri kuri waje kumushyigikira. Niki wishimiye uyu munsi ishusho uyu munsi ya komedi kuri wowe itandukanye na Seka live uyu munsi ni nkuru ya Rusine. Mani kintu nishimiye abantu benshi bari supportive kuri Rusine. Ka twica hano backstage akajya mbira ngo abantu bari kunyohera ngo mani ndabaza. That means nyina abantu bafite spirit yo kumusupporting. Mizi muri rusange abanyarwanda ne bafite spirit yo kuza gusupportinga Rusine. That's nabikunze byatari kabisa. Ya n'abanyarwanda bari kujya kuri stage na even na Arthur uri guhostinga umva bari niwe bari kugarukaho. Umva ko nyine like nyine bamufite mu mutwe kabisa like nyine kabisa. Nyine baramushyigikiye cyane. Yes, iyo ni umunsi wari utegerejwe na benshi ariko mwagize rehearsals zigiye zitandukanye. Niki wigiye muri ibyo bintu? Icyo nigiyemo like njye ku giti cyanjye kunkora rehearsals ku giti cyanjye n'abandi akenshi wenda bo nka Arthur yashokoye yasukuranye na Rusine byanze bikunze. Njye ku giti cyanjye rehearsals ni ikintu gihoraho. So nibaza ko ahubwo kuri Rusine rehearsals ziwe zitandukanye n'izo yarasanzwe akora. Kuko urumva nimba uno munsi ari one man show yiwe. Bivuze ngo agomba gukoze rehearsals ziri heavy kurusha izo yarasanzwe akora na mbere. Yeah. Niki kiri kumotiva abakomedi uyu munsi nyuma y'iyi nkuru ya Rusine tuza kuza kureba hano mu kanya? Ikintu kiri kumotiva abakomedi ni icyizere. Ni kuvuga bari kuvuga ati mu Mr. Show. Yari nzinzi. I like your stage bro. So wakoze cyane man gumugisha bro. Yeah man. Nayo gumugisha bro. OG. Okay man. Let's get it. Turi kumwe na Josh avuye kuri stage. Bibeze bitse musaza. Jaye bana ni fresh kabisa. Uzitera urwenya ko twagiye tubura abantu muri uku kwezi ko twari tworoshye ko twagiye tubura ibyamamare nga Bravane na Yanga. Wanabikomojeho ufite uvuga uti se nuramuka uciyeho nk'uko wabivuze wowe ngo bazakwita nde yarya? Njyewe nyine ni ibintu twabonye ku ma WhatsApp baguragoza amazina yabitabye Imana Iva Bravane Yanga nyine ukabona inyuguti yabo buri nyuguti nyine muri iryo zina ifite ikihagarariye kandi ukabona ni message nziza rero nashishikarizaga abantu mu by'ukuri bazaze babona amazina nabo bita ku bana bazabyara kugira ngo abo bana amazina yabo azasigire message abantu. So ngiye kuko nabonye nindamuka nshe izina ryanjye ntabwo rizagoragozwa kuko ni Ja. Ngambwira ijambo mu Rwanda ritangizwa na Ja kuko yo Joriji Jean-Pierre. Byose ni irinyarwanda. Ni Joriji njya kuri o ndaheba Joshua navuga se o nsanga ni omu njya kuri ma. Ariko Josh mu bantu bakunda kuza mu bitaramo cyane uri mu bantu batajya kunda wizira biri relax baba gutunguye nizira biri relax nta wewe kuki utaba watwitse ngo wambare oya isha nyambariro ma ari giye wihi ibintu by'amakote rero kuyazana hano stage ugasangura hi ugiye ufite agahinda rero ko kuba performance nabi
ko kuba utasekeje abantu nanone ufita akandi kababaro kamatike uri busubize ayo makota aho yakuye sugasanga rero ari giye wambara byinshi nanone bikakwicira n'ese uraza wambaye nka Chris Brown kuri stage ufite burage za zidakora wambara ibintu bigire nyine ku buryo niyo badasetse nabyo kurinda uzenguruko subiza imyenda guma niyo wari ufite namatike menshi Joshua te urwenya kuri Israel imbonyi ibi bintu bigutwara igihe kingana gute kugira ngo utekereze bino biro bashe no kubihuza dore ko nubundi muri challenge za usanzwe ubikora kuri cyo umuseri imbonyi ubundi wabonye ubundi muri nuzo yararimo indani eh yararimo sinabikubwiye arimo rwose aje gushyigikira umusenzi Eh gusa nyine ni okay navuga ko nukumva indirimbo cyane iyo uzumvishije rero ukumva na message irimo biba byoroshye kugira ngo uhite ubihuza iyo wumva indirimbo nyine fresh biba byoroshye kugira ngo uhite uyihuza nyine so yari cyoshye gatugushimire me murakoze cyane namwe Zaba imicogo sibizi ngendisukisha bro Ariko bari muri sekere fwe mushize avuze ko wagusukira menshi bya gwe guri sukisha iyi ni plante brother ni plante gire kuri tro ucho bro iyi ni plante man urumva njewe nako nakoresha bro arasa bro chaga wagushuka urumva ex wawe bari ndabona kuko uyu mucongo nagaro hano hafi urumva man njewe bro wone nje ni kupongira incongo arasa bro ombereza bro na mafaranga man nkubwiye ngo urakoze bya bishatse kumera nkaho wenda ubivugiye wenda kuko ari njye bashimye none amafaranga amafaranga bro ufite wallet yano iki ufite coffee ikofi oya cashless economy oya all right so we are Christage we are Christage watse urwenya kuri DJ Pius ngo arisha gute DJ Pius urumva nyine ubujya kuzima bwe ubwo burebure cyane kuri tuburebure bwe yaza kwita ni buru Nagarimo. Man, kabisa we are so grateful. Nago twatekezaga ko nyine byayimeze gutya nta munyamahanga urabizi ko niyo show ya mbere dukoze. And the management ya Seka Live nta munyarwenya mu mahanga uje. Ibi bintu rero bigiye guteza ikibazo. Ku buryo nk'ubu ngubu show y'ubutaha agomba kuzajya aba yaje kumfata mu rugo ahita ambika muri hoteli iminsi nk'ingahe? Ndi mu Rwanda. Uri kumva? No, no. Uri kumva man? Uko twabonye ko twenyine turihagije. Wabibonye? Ibi rero bigiye guteza ikibazo. Kuko man birababaje kuba naraye mu rugo man nkaza guperforminga. Ubu ngubu ni ukuzajya umuntu yaraye muri hoteli. Uri kumva? Bamwishyuriye n'aba. Yo right yari zaba zaba ufite telefone yawe turi muri screen ya telefone naba namamaje uyo tugira kwitwa uyo ese girlfriend wari Linda yarimo yarimo tubutwereke yawe Linda le Nanyiza washaka kumbaza ubwoko bwa phone. Oh yeah. Hey, she's my girlfriend. All right. So yari zaba reka tugushimire bro. Thank you very much Rwanda. I love you so much man. Kandi nabahaye inkuru. Wayibonye? Wayibonye? Iriya nkuru ndashaka kuriya. Bless up man. Yes up. Yes, reka twagire twakire ambasadero wa consommateur. Tugwe ikaze iyi ni Nyarwanda TV uri mu gitaramo cyangwa se muri show ya Rusine. Yise Inkuru. Yes, tugwe ikaze. Urakoze. Kora kaze. Ah, listen ya ho. Ko beneza bro. Thank you very much. Mr. Rushike. Mr. Rushike. Reka tugaruke muri joke wateye wakomeje uvuga ko yuko ukunda kuganiriza society y'Abanyarwanda bitari na joke gusa ahubwo mu buryo bwo kubahugura kubera icyo aryo ukunda kwibandaho cyane kubera comedy ubundi zambo comedy nago ari urwenya na like bitandukanye comedy itandukanye n'urwenya urwenya ni ibintu bisekeza ariko bitavuye muri society ariko comedy nuko tutarabonera izina ry'ikinyarwanda ryiza ariko usingira kubiriho ukabisira mu binda kusesa ariko mu byukuri ari ukuri
So nibyo ngangurira n'abakomedi bo mu Rwanda twese dusire hamwe muri society hari ibintu bitari byiza tukwiye gukoraho urwenya kandi bikahinduka ko gende ndo mfite temwanyazi y'ibintu twavuze nka comedy nk'urwenya ariko bikaba noneho bigenda bikemuka kandi uratanga umusanzu kandi ukasesa n'abantu abantu benshi bashobora kubibaza byinshi kuri wowe igitekerezo cyaje gutekereza kuri toilette za nyabugogo cyangwa sande hano byiciro by'ubudehe byose wagiye bikomozaho kuri wowe biguha iki biri biguha isomo utekereza ko ibyo bintu ari cyo byafasha abantu muri ibi urabona ko leta yacu ari leta ikunda abaturage isisikazwe no kwishyira umuturage ku isonga ariko hari ubuntu buto yabugenda buyesapa nk'urugero natanze muri komedi zanjye navuze ko tufite abantu bari mu cyiciro cy'ubudehe ureba ko batabona amafaranga nibura 10 ku munsi so uwo muntu atabona 10 ku munsi kandi aba mu mujyi birahenze cyane kugira ngo ubone nkatu wa leta yo kwihagarika mu mujyi wa Kigali so tukabugire na leta ati mwasizeho amakarita y'abantu bari mu gice cy'iciro niba agiye gutega bisi bakamenya ko nta namafaranga afite niba agiye gutega moto usatse kumugira neza ariko akamenya ndiye umuntu uragwisoboye so yagira no umuntu wa leta bisuza 200 akerekane karita ye ko atabona iyo mafaranga none bakamureka akajyamo so ibi ni ibintu bitoya cyane leta isoboye ariko activism cyangwa se ubuvugizi tusobora gukoresha ni ibintu bisekeze mu byukuri kubona umuntu ajya mu banka akigira nka waze kubisa kandi ataze kubisa aho basaka yakubuye so noneho n'abantu ba mu banka bamaze kumenya ko ari abantu bakoresha toilet zabo bataze kubisa noneho warijya kujya mu bakavuga ati kature borudiro noneho bigaragara umuntu akagenda kandi yarazi ko agiye kuhabona ubwiherero so n'ubuntu butoya nk'uko twakoze ikintu cyo kuvuga ngo abantu bave ku nyama bave kuhagarara ku nyama bikagenda bikemuka mu restaurant menshi ubu nagahagarara ku nyama so urakuriye sano izo shaka so n'utundu dutoya tugenda tuvugaho ariko ukasanga abantu baratwisimi kandi barasese urakoze cyane wongeye gukomoza ikintu cyiza cyane cy'uburinganire abagore ushaka kwerekana nubwo bahawe ijambo reka wenda ariko nabyita badakwiye kuruta abagabo wigeze ushakaho cyangwa se wawubaze ntabwo njya nganire ubuzima prive niyo mpamvu tugomba kuguma muri ambasaderi n'ibyo nkora ubu ni ukuvuga ngo iyo usase kumbaza icyo uba ugiye ku muntu witwa Rugamba Jackson kandi nta burenga mwana mfite bwo kumuvugaho ndi nka ambasada impamvu unsaka ni uko ndi ambasada uwitwa Rugamba Jackson afite ahandi akora afite ubuzima bwe n'uzasaka kumuganiraho zambuye reka tugushimire cyane tukwifurize umugoroba mwiza ambasada urakoze inyarwanda ndabakunda Was it fresh? Was it bon? Kwambaye neza me. Usa so mu trenya rwanda kwambara neza ra. Mu trenya rwanda abanyarwanda dusa neza. Eh. Usa ko witoze craft. Ndi niko niko bisanzwe. Niko bisanzwe. Ngira amagambo make cyane. Eh. Ko bisekeje. Bro, yo go to kwe man. Imeto si. Inagwa nayibonye neza man. Inkuru ya Rusine waje kumushyikira murabana mu buzima bwa buri munsi niki cyakoze uyu munsi igitekerezo cyiza kugira ngo wamuhaye hafi ibyo ari byose muno gutanga ibitekerezo nari hasi so uyu munsi benda kuri wowe urabona byaba successful nk'uko mwabye spectacle kabisa ndashima Imana abantu baje bamwereka urukundo abantu baje ibyo bashakaga babibonye basetse alhamdulillah kabisa ndashima Imana yuko byagenze neza kapto muri Seka live y'ubushize nyuma yuko Austin atanga ikarita yariho amafaranga yo gukoresha kuri Rusine nawe wamuhaye 500 wabara mushikirije narayamuhaye
urayimubaza anagarinje bayibaza anagarinje bayibaza bayibaza rusine eh ariko nge narayamuhaye okay so niki rero niki mudutegarura muduteganyiriza muri ibi biri imbere stage wa ibonyute nabyo bitunyuriremo iyi nkuru negije ko vari gukomoza ku ibendera hayima nawe uza uva ko wagomba gusenga bo inkuru nyine baje hano nago ndi buyisangize abatishyuye abaje hano babyishyuriye bayumvishije ariko ni inkuru ijyanye n'ubuzima bwe y'urugendo rwe rwa kariyeri ndetse n'umuryango we of course ntago byose ntago ari ukuri abari blag yubatse gutyo nyine mu nkuru ya Rusine abari abantu bakabifata nk'aho ibyo turi kuvuga ari ukuri oya inge kubeshya buryo ntago ari ukubeshya babyita gushyenga ni ugusetsa nyine ukora ikintu gisekeje abantu bakishima ni entertainment ntago tuba tuje gutanga ukuri okay urakoze cyane club to subize family one by the way ariko waranibarutse naribarutse byaka umwana afite amezi angahe ubu kumwe na n'ibyumweru bamwisirize ubu ngubu yitwa Orson Mugisha kandi Mugisha Orson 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 ariko he ntago mbizi ni madam sinzabikuye Kamu turun kau sejajar tu khusyuk berusik. Ah, santai sah. Masa jenuh bukan kau sah. Ijata. Rakus. Sah sah.